Ascewe. Ascewe. Haleluya. Ijambo rya mbere Imana yambwiye ngo hari ibindi bitangaza rimwe ku buzima bwanyu. Icya kabiri hari urundi rubuto Imana izanye, amagambo yari amaze kuba menshi. Icya gatatu ndabona Imana ibaguye hariya ku Kamonyi ugiye kubaka indi nzu igeretse. Ariko mwakomeye Imana amashyi. Hari umubyeyi waje hano w'umukecuru aje mu bakijijwe, aje gupfukama hano. Ijambo rya mbere mubwiye aho ari hose atari wahaguruka. Bari bamuhishe arerwa na nyina kuri gahunda wateguye, kandi washakaga kumwisha niwe wamureze. Isumurindi usukuye mu bacashuro umekuramo imbere y'ubugingo bwawe. Baragusubije bati inka y'umukara ikamwa yera. Urumva ko ntibayobewe ko umunyabyaha ajya bumukiranutsi, kandi baca umugani ngo agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru. Nawe babwira uti agatinze kazaza ni Yesu wabarokore. Utinya bakuvugura umukene bakakuvugura umukire. Abahemukira uri mu nda nibareka guhemukira uwo barora. Abo bareke ntacyo bazakora ku mugambi Imana igufiteho. Ntaramumenya najyaga mfite mikoro, narangiza gufata mikoro nkavuga ngo Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu ilaha illallah. None Yesu yarahinduye muhereza icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Niyo mpamvu mukunda nkanjye nkamuvugirira kambaze mvuge wankunze, mvuge wamponze, mvuge wankunze, yankunze nkura mu nkuma, nkura mu nkura, nkura mu nkanga, nkamira inkanyiza bwa kibu ndakeye. Anyemerera isana, anyemerera isura, anyemerera isuka, anshyira ku isoko ubu ndasa nawe. Ankura mu nkona zari zinkomereye, nkomeza impanga, ngira umuhungu kandi si icyo gusa ndi n'umuhanzi. Ankiza imisonga yansongoraga, ngira umusore angaburira isombe, angabira isambu mufite iwacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Iwacu vuga si burasirazuba, si burengerazuba, si mu majyepfo, si mu majyaruguru, si mu mujyi wa Kigali. Iwacu vuga ni mu Rembo rwera Siyoni. Vuga ngo mwitegure, twitegure dutahe iwacu yo badahinga nta rusaku rwenda rahiye. Nkavuga ngo Kristo mwiza ngwino uganze ubuzima bwacu turagukeneye, ngwino uturi tuzerize uturisha ibiduteragana, ngwino umurika iminsi yose imirimo myiza y'uturanga turangurira tuvuga ibyawe duhimbaza wowe dusumba. Aho ugeze hose hindura isura, isuku nziza ikasesekara, amasoko y'ibishakazi ubuzima bwacu bugasakamba. Simbeshe mwebeshe sindati ibyo mutoro ry'undata n'urusengero hamureba hari ishyamba umujyi muri zaratamuruka. Gihomese indirimbo ko atayiduhaye twashakagara, turaza kureba mu kanya. Sirasi bya Yesu ni kumurayini. Ariko mujye muturebera indirimbo dukunda. Namwe negeheme yaduhaye ni nziza pe. Ariko ifite na za zindi ngwiza bisiribanga. Iyo ngiyo mwana. Iyo ngiyo. Noneho reka mbere ko tugiye gufashwa rero. Sibyo? Turafashwa mu gitero cya kabiri. Uri guhita mufunga gutya. Ibigeragezo biragwira njyewe narumiwe. Haleluya, haleluya. Iyo wari kugutabara yubwishe bitera agahinda. Abageragezwa nuko babavuga muje mwicecekera. Hanyuma bitumye mbivuga gutyo wowe yitega amatwi. Abavuga bafite iminwa kandi umunwa kuvuga niko kazi. Baraguhera ukagira ngo baragukunze kumbe bari mu kazi.
batize umumaro, ukabazengurutsa inzu yose ukabamenera amabanga ntacyo usize. Bakekaga kuri umukire none basanze uri umukene warashize. Wibwiraga ko ari inshuti ubonye naho bo barimo baragutata, bashakaga icyo bagukuraho none basanze ntacyo ubarusha. Dore kuvuga we niko kazi, umva inkuru we bakazicuranga mu manama yabo no mu mahuriro yabo, ni wowe kiganiro. Ariko bihorere bavuge n'ukuri bareke bakwamamaze. Komera Imana amashyi. Bihorere bavuge n'uko byabukuri ni wabibatumye. Waruzi ko inama bakubera ibihugu. Bihorere ma wowe haranira kuwiteka kwishimira ibintu bireke, kuko ibibazamiye byose uwiteka ntibubibumba iminwa. Bihorere bakuvuge kuko byabukuri ni wabibatumye. Waruzi ko inama bakubera ibihugu. Bihorere ma wowe haranira kuwiteka kwishimira ibintu bireke, kuko ibibazamiye byose uwiteka ntibubibumba iminwa. Wongera Imana amashyi. Igihe cyawe kigeze baravuga ntibavuge ni mu gihe, bareke babikore bagucira ibico ariko ntiwabibatumye. Bavuga kuri muto ntugari ibyo ariko ntiwabibatumye. Bavuga kuri munini ntugari ibyo ariko ntiwabibatumye. Bavuga kuri mugufi ntugari ibyo ariko ntiwabibatumye. Bavuga kuri muremure ntugari ibyo ariko ntiwabibatumye. Bavuga kutabyara ntugari ibyo ariko ntiwabibatumye. Bavuga ko wagumiwe nubwo ari byo ntiwabatumye kubivuga. Bavuga ko umeze nabi nabo byaba ari byo ntiwabatumye kubivuga. Yego amadeni abishe ariko ntiwabatumye kubyamamaza. Yego uri umunyabyaha ariko ntiwabatumye kubyamamaza. Kandi babikora batayobewe ko barimo kuguhekura. Babikora batayobewe ko amateka y'ubu ntajya ahinduka. Babikora batayobewe ko Uwiteka ari ukuzi kubarusha. Kuri bafite amakuru ko Uwiteka ari ukura ku cyavu. N'ikimenyimenyi iyo muri kumwe wumva bari kubihamya. Umva ikimenyetso, umva. Uzumva bakubwira bavuga ngo nizibikaza amagi. Umva ikindi. Uzumva bakubwiye ngo n'ingumba zirabyara zigaheka. Baza guha inkuru z'uwari waragumiwe wabonye umugabo. Baza guha inkuru z'uwari umukene nyuma wabaye umukire. Ndabeshya se? Baza kubwira inkuru za Danieli warokotse amenyo y'intare. None se ndabeshya? Baza kubwira inkuru za Saduraka Meshake na Abedenego. Umva ikindi. Uzumva batayobewe kwesha amateka y'umuntu aje ahinduka. Komera Imana amashyi, komera Imana amashyi. Uzabaza kuzuti zakwe zakwe. Uzumva bagusubije batizoma. Utinyira ubugenge n'ubugenge bwayo. Uzumva bagusubije bati inkoko icutse itonsa.
ntibayobewe ko umunyabyaha ajya bumukiranutsi kandi baca umugani ngo agatinze kazazana amenyo ya ruguru nawe babwira uti agatinze kazaza ni Yesu wabarokore utinya bakuvugura umukene bakakuvugura umukire abahemukira uri mu nda ntibareka guhemukira uwo barora abo bareke ntacyo bazakora ku mugambi Imana igufiteho wibuke ku mukiranutsi w'Imana beshwaho no kwizera barakubona mu ishusho y'uyu munsi ariko ejo ntibayizi bihorere wikirizwe ibindi nibanema kwemera Imana munsi nanone we waruzi ko ari intama bakubera ibirura yorerema wowe haranira kuwiteka kwishimira ibindi ubireke kuko ibikwasamiye byose uwiteka ntibubibumba iminwa twese tubihorere tuti bihorere bakuvuge nuko byabukuri ntiwabibatumye waruzi ko ari intama bakubera ibirura yorerema ririmba cyane wowe haranira kuwiteka kwishimira ibindi ubireke kuko ibikwasamiye byose uwiteka ntibubibumba iminwa amashyi menshi kwa Yesu. Amen. Haleluya. Tugiye kumva umuntu bita ikinyenga. Wa mubyeyi ubyina bya hatari. Ubundi bukonseri igize gute? Iratangiye. Ndebe ku isaha ya mwarimu ko itageze. Ntabwo iragera. Irabura 3. Mwarimu tumwibi ngahe? Uyu muhanzi muramuzi murebe hano mwese. Egera hano sha. Wanambaye neza arabazimu babarimba gushya. Dore umutayeri pe. Uyu muhanzi muramuzi? Abamuzi muzamure gute turebe. Wicecekere mukobwa shenge wirira uko hari ugiye nta mahwa hari mwamubonye bamwita nde subiramo siririrwa wivuga ubwo simbirangije uri umugore we w'abana bangahe Biki? Abana 8? Shana nturanyemeje kabisa. Abana 8 n'umugabo we. Imana imuha iki? Se yari umukene ejo muri none ibintu byaremeye ibifaranga. Nukubita ikizu ku gisozi n'ikimodoka. Umuhagurutsa mu bukwe ni kimiliyoni cyose. Urumva atakaza se bwira umuntu mwejyanye ngo nawe Imana irabireba kuko ibikwasamiye byose uwiteka ajya ikinyenga yaje muri WhatsApp ukonseri igiye gutangira. Haleluya. Ongera unkore mugeze mu kiganza umumbwire ngo ntukabure umwuka wera. Kwibera muri Yesu harimo ikinyenga. Murabona ko uriya mubyeyi rwose ari kugenda b'inkumi. Yesu yakoze imirimo. Aka gasura dufite no kubera Yesu. Mumbere icyubahiro. Nanjye nabaye imfubyi mfite imyaka 3.
mfite umubabaro mwinshi ariko Yesu arambwira ngo nkubereye umubyeyi ibyo ababyeyi batagukorera nzabigukorera mu mpere Yesu icyubahiro agejeje akora mbaye mushimiye. Haleluya. muze mushyiremo imfura za Beneri hano yo wubakiye Imana nawe irakubaka kandi ukaba wubakitse. Ayo ufite yose uyazana ushyiremo ndi umukobwa. Haleluya. Reka turirimbe. muze tubyinira Yesu harimo ikinyenga muri Yesu. Aka gasura ni ukubera Yesu. Abantu begereye ibyuma begereyo umuziki bigenda neza. Haleluya. uwo muziki muwuzamure. Kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. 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 Iye ikinyenga yewe ikinyenga. Ikinyenga kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. Yesu ni umugabo murasezerana ntaguhemukire. Niwe buye rizima ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranijwe rikomeza imfuruka. Kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. Yewe sinzamuvaho yewe nzamugumaho tuzabana akaramata. Yesu nawe ntazandeka. Kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. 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 Iye ikinyenga yewe ikinyenga. Ikinyenga kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. Yesu ni umugabo murasezerana ntaguhemukire. Namugize uwa mbere niwe mahoro yanjye. Namugize uwa mbere niwe gakiza kanjye. Namugize uwa mbere Yesu ajya ntabara. Namugize uwa mbere Yesu arampumuriza. Namugize uwa mbere agemurira ibibazo. Namugize uwa mbere ampindurira ubuzima. Namugize uwa mbere n'inkoramutima yanjye. Namugize uwa mbere Yesu ni karuhura. Namugize uwa mbere Yesu yaranesheje. Namugize uwa mbere Yesu ni mwiza umugabo w'ibigango. Namugize uwa mbere. Namugize uwa mbere. Namugize uwa mbere. Namugize uwa mbere Yesu. Namugize uwa mbere. Namugize uwa mbere. Namugize uwa mbere. Namugize uwa mbere. Ntacyo mushinja Yesu. Namugize uwa mbere. Ntacyo mushinja Yesu. Yaranabaye. Namugize uwa mbere Yesu. Namugize uwa mbere. Kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. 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 Iye ikinyenga yewe ikinyenga. Ikinyenga kwibera muri Yesu wacu harimo ikinyenga. Haleluya. Kwibera muri Yesu harimo ikinyenga. Haleluya. Ariko abantu ntibongere guhagarara ku ntebe
kandi yibase mureke mbabwire haleluya haleluya Bera muri Yesu wacu harimo iki narindi kubabwira ngo iyi base ntimuyibagirwe burya gukorera Imana iyo uyikoreye neza ubonamo inyungu ukumundeba mbere ya covid nari gato cyane nari mfite ibiro bike cyane ariko ibi biro byavuye ku birayi nagiye gusengera umuntu mushiye bya Kinigi ari byo nari nsigaranye umugabo atashya buri asanga mu rugo ntacyo guteka gihari nari nabijyanye mbwiye Yesu we nakubwiye yuko nzajya njya kugukorera nitegeye ndashaka kumpindurira amateka nsengera Kinigi yari iri mu nzu yonyine ariyo yari iri yonyine burundu ariko ndavuga ini ndajya gusengera uriya murwayi nindangiza musigira icyo kurya haleluya ndangije ndavuga ini ariko Yesu iyi Kinigi kubera yuko iyo ngiye guteka nteka ncagoyemo udutoya none nari narasigaje ibinini none bihuye yuko mba n'ikiraka cyo gusengera umurwayi ngiye ku murimo wawe nanjye iyi Kinigi kuko ariyo yari isigaye nguhaye ibyiza nanjye iyi Kinigi yivunjemo inzu yivunjemo umubyibuho uyivunjemo imyambaro myiza ndashaka kukubona mvuye hariya hirya induba ndagenda njya induba nsengera uwo murwayi maze kumusengera yari umwana wafashwe n'abadayimoni ndangije ariko nkihagera nururukanye ibirayi haleluya nururukanye ibirayi kuri moto baba baranyakiriye baravuga ati amavuta azanye n'ibiryo haleluya baravuga ati burya amavuta azanye n'ibiryo baravuga ati turi bubone Imana nari ngendeye ku kimenyetso Yesu yajyaga akora iyo yamaraga gukiza imitima yahitaga ahembura n'imibiri haleluya abantu biteguye ko tugiye gukorera Imana mwagize gutya muze dushyire muri iyi base nta muntu wakoreye Imana ngo akorwe n'isoni cyangwa mware ubu byambabaje ndi kureba iyi base nkumva ngiye kurira nkavuga intaba abantu ntago baza agaciro ko guhereza Imana ayiwe muzi ko ntuye muri Kigali biturutse kuri iyo Kinigi nzabibabwira ubutaha nari nabwiye Imana ngo ni ntaha duhure twahuriye Nyabugogo ye baba we nari ndi mu kazu gatoya twajyaga tubura yo kwishyura inzu byari bigoranye cyane ariko ngeze Nyabugogo mpura n'igitangaza mpura n'umuntu haleluya ambwira ijambo ryiza ngifite kagafuka nari umukene iyo najyanaga n'agafuka k'iry'itanu narakagaruraga ariko ubu nsigaye nkagendana nkagasigayo cyangwa nkagura nkarunda muri stoke ajugunye nahuye n'uwo muntu ambwira ijambo ryiza igikona haleluya muhaguruke dukorere Imana mubanze muze haleluya ariko nimuhaguruke muze mudufashe murayirebera ibintu biri babereho mutashye ndangije uwo muntu ambwira ijambo ryiza aranyongorera havuyemo inzu ubu ntuye mu mujyi wa Kigali nene waya haleluya mwahagurutse tugakorera Imana koko mushyiremo indirimbo ariko umbabarira uzana iryo turo n'ujya ujya gutura ujya ugenda waritongeye uvuga ati ndashaka kumvunjira Yesu Imana idufashe kandi tugire neza shyiramo indirimbo ariko njya gukora ubukwe Imana yari yambwiye ngo ugiye kwiga amashuri ane y'ibigeragezo hari harimo ane koko harimo n'ibyo byose ariko narayibonye ni Imana ihindura amazina gira gutya kiramo neza shaka uri ntwari Yesu uri ntwari Yesu uri umugabo w'umunyamaboko Yesu uri uwa mbere uri namba wani uri uwa mbere uri samba itarumba uri igiti
amarumbo urubwugamo bwacu. Dawidi we yibutse imirimo yawe, aragutambira umwitero uragwa. Aragutambira umugore we aramuseka. Dawidi arakomeza aratamba. Uri namba wanu uwa mbere, uri samba itarumba, uri igiti cy'inganzamarumbo urubwugamo bwacu. Dawidi we yibutse imirimo yawe, aragutambira umwitero uragwa. Aragutambira umugore we aramuseka. Dawidi arakomeza aratamba. Uri ntwari Yesu, uri ntwari Yesu, uri umugabo w'umunyamaboko Yesu, uri uwa mbere. Uri ntwari Yesu, uri ntwari Yesu, uri umugabo w'umunyamaboko Yesu, uri uwa mbere. Twibutse imirimo wakoze Yesu we, twari tudafite shinge na rugero, utubera gikurikirana. Twararwaye uradukiza, twari dushonje uratugaburira, twambaye ubusa uratwambika. Uko biri kose biraruta ejo hashize, uko biri kose biraruta ejo hashize. Uri ntwari Yesu, uri ntwari Yesu, uri umugabo w'umunyamaboko Yesu, uri uwa mbere. Uri ntwari Yesu, uri ntwari Yesu, uri umugabo w'umunyamaboko Yesu, uri uwa mbere. Muri coronavirusi Yesu we, muri bya bihe byari bikomeye, nukuri bya bihe byari bikomeye, ariko twabonye ineza yawe. Nukuri bya bihe byari bikomeye, ariko twabonye ineza yawe. Dushima uwo mwami wacu Yesu, niwe wahabaye. Rero muze tubivuge, niwe wahabaye. Abaririmbyi namwe, niwe wahabaye. Uko mubivuge, niwe wahabaye. Ababyeyi muvuge, niwe wahabaye. Yesu yarakoze, niwe wahabaye. Abanyarwanda twese, niwe wahabaye. Abanyamahanga namwe, niwe wahabaye. Namwe muvuge, niwe wahabaye. Niwe wahabaye. Yesu yarakoze, niwe wahabaye. Niwe wahabaye, niwe wahabaye. Azongera ahatubere, niwe wahabaye. Niwe wahabaye, niwe wahabaye. Uri ntwari Yesu, uri ntwari Yesu, uri umugabo w'umunyamaboko Yesu, uri uwa mbere. Uri ntwari Yesu, uri ntwari Yesu, uri umugabo w'umunyamaboko Yesu, uri uwa mbere. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni intwari, mumuhereza icyubahiro. Ntaramumenya, najyaga mfite mikoro, narangiza gufata mikoro nkavuga ngo Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu ilaha illallah.
none yesu yarayihinduye muhereza icyubahiro. Haleluya haleluya haleluya. Niyo mpamvu mukunda nkanjye nkamuvugirira, reka mbaze mvuge wankunze mvuge wamponze mvuge wankunze yankunze nkura mu nkuma nkura mu nkanga nkamira inkanyiza bwa kibu ndakeye, anyemerera isana anyemerera isura anyemerera isuka nshyira ku isoko ubu ndasa nawe, ankura mu nkona zari zinkomereye nkomeza impanga ngira umuhungu kandi si icyo gusa ndi n'umuhanzi, ankiza imisonga yansongoraga ngira umusore angaburira isombe angabira isambu bufite iwacu. Haleluya haleluya haleluya. Iwacu vuga si burasirazuba si burengerazuba si mu majyepfo si mu majyaruguru si mu mujyi wa Kigali, iwacu vuga ni mu rembo rwera Siyoni. Vuga ngo mwitegure twitegure dutahe iwacu iyo badahinga nta rusaku rwenda rurahiye. Nkavuga ngo Kristo mwiza ngwino uganze ubuzima bwacu turagukeneye, ngwino uturi tuzerize uturisha ibiduteragana, ngwino umurika iminsi yose imirimo myiza turangurira tuvuga ibyawe duhimbaza wowe udusumba, aho ugeze hose hindura isura isuku nziza ikasesekara amasoko y'ibyakazi ubuzima bwacu bugasakamba. Simbese mwebesha sindata ibyo mutoro ry'undeta n'urusengero hamureba hari ishyamba umujyi muri zaratamuruka abantu baratangara, ibitangaza bitangira ibw'imbaraga z'abakristo ziregerwa katega kurwo dutera nabwo tuva mu buji, abanyamahanga baratinda bari bazi barayoberwa, n'abanyakigali twahageze. Haleluya. Reka mbaririmbire indirimbo nise ngo ntiza umurindi mvuduke mve mu bacancuro. Ni indirimbo nayihimbye mvuye gukora mu Mutara ahantu bita Bugaragara, nkora amezi 4 bambempa inkoni ndataha. Hanyuma mu isengesho nasenze ndi mu gihuru, ku munsi wa kabiri ndimo gutaha naravuze ngo Mana ndengera undenganura imbere y'ibindenganya bindarira amajoro ngo ntarenga umutaro ngo iterambere ryanjye rigumere idindire. Ndavuga ngo ntiza umurindi mvuduke mve mu bacancuro, nayo Imana igutiza umurindi mu izina rya Yesu. Komera Imana amashyi, zamura umuziki tubyine. Unezerwe ikomera amashyi n'amategeko bihana. Haleluya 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 haleluya. Mana ndengera ndenganura imbere y'ibidenganya bindarira amajoro ngo ntarenga umutaro, w'iterambere ryanjye rigume ridindire. Mana wumva abasenga sunikane imbere. Mana ndengera ndenganura imbere y'ibidenganya bindarira amajoro ngo ntarenga umutaro, w'iterambere ryanjye rigume ridindire. Mana wumva abasenga sunikane imbere. Ntiza umurindi mvuduke mvuye mu bacancuro, umpe kurama imbere y'ibihiga ubugingo bwanjye. Ntiza umurindi mvuduke mvuye mu bacancuro, umpe kurama imbere y'ibihiga ubugingo bwanjye. Kibera ibere yo mwijuru, isacagagura ingoyi yashakaga kumbonyora, izamurera impozamarira n'abamuhoteraga, gusenga kwanjye kuzasesereza abasebanya. Idacurwa kibera ibere yo mwijuru, isacagagura ingoyi yashakaga kumbonyora, izamurera impozamarira n'abamuhoteraga, gusenga kwanjye kuzasesereza abasebanya. Ntiza umurindi mvuduke mvuye mu bacancuro, umpe kurama imbere y'ibihiga ubugingo bwanjye. Ntiza umurindi mvuduke mvuye mu bacancuro, umpe kurama imbere y'ibihiga ubugingo bwanjye. Watumye Mose akurira mu rugo kwa Farawo, akuwe mu rufunzo aho bari bamuhishe, aherwa na nyina kuri gahunda wateguye, kandi washakaga kumwica niwe wamureze. Watumye Mose akurira mu rugo kwa Farawo, akuwe mu rufunzo aho bari bamuhishe, aherwa na nyina kuri gahunda wateguye, kandi washakaga kumwica niwe wamureze. Ntiza umurindi mvuduke mvuye mu bacancuro, umpe kurama imbere y'ibihiga ubugingo bwanjye. Ntiza umurindi mvuduke mvuye
mvuye mu bacancuro umpe kurama imbere y'ibintu ubugingo bwanjye ayo mashyi mana yesu umurindi uduke mvuye mu bacancuro umpe kurama imbere y'ibintu ubugingo bwanjye yesu umurindi uduke mvuye mu bacancuro umpe kurama imbere y'ibintu ubugingo bwanjye noneho muhaguruke mbere muhaguruke mwese mbere reba ukuntu winyeganyeza gutya kugira ngo wumve ko niba uri free tugiye gutangira konseri ibintu bigiye kuba birakomeye nyine reba ukuntu wakinyeganyeza ku buryo umuntu mwegeranye ataza kukubongamira tugiye gukubita ibintu by'amasari tegura ya ndirimbo yawe y'amasari sha y'amasari kwa Jesus yego tugiye kujya dukubita ngo yego narangiza turaza kumva kandebe undi kugira ngo mite mbirangiriza rimwe nanjye ndahari humura turata twumva bita Angelique barahari bahanze Yesu ashimwe abantu b'inyuma haleluya muramura amaboko turebe ko turi kumwe hanyuma ndasaba groupe twazanye uhereye ku muyobozi wacu Titusi iyi ndimbo tuyiromba twubashye Imana na madamu wawe abadasigana ku murongo umwe abadasigana namwe ab'inyuma mwese kuba turiho n'imbabazi z'Imana tugiye guterera Imana amasari kuba tugihumeka ibyo byonyine ujye utera amasari wibuke ngo nanjye cyagiye wankweye kwa muganga nanjye cyagiye nari mfuye uyitera amasari nituvuga amashimwe ujye ugira gutya nimba ari Bibiliya nimba ari iki ushima Imana tuzamura iyo ndirimbo mukora umurongo neza ezamura mwifate gutya turajya tugendana twese n'abari inyuma twese zamura amasari amasari kwa Yesu twese tugende amasari amasari kwa Yesu amasari amasari kwa Yesu ab'inyuma yewe Yesu wanjye mwituririza yawe amasari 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 kwa Yesu amasari y'ababyeyi amasari amasari kwa Yesu amasari y'abasaza amasari amasari kwa Yesu yewe Yesu wanjye mwituririza yawe amashimwe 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 twese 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 amashimwe amashimwe kwa Yesu amashimwe amashimwe kwa Yesu yewe Yesu wanjye mwituririza yawe shima Imana gutera amasari mw'ijoro wabaye inama ikomeye cyane yashakaga kubaza gucungura abanyabyaha Yesu abitekerezaho ati ngenda amanutse ari impamvu ituma tugutera amasari mw'ijoro wabaye inama ikomeye cyane yashakaga kubaza gucungura abanyabyaha Yesu abitekerezaho ati ngenda amanutse amasari amasari kwa Yesu amasari y'ababyeyi amasari amasari kwa Yesu amasari y'abakozi amasari amasari kwa Yesu yewe Yesu wanjye mwituririza yawe amasari y'itorero amasari amasari kwa Yesu amasari amasari kwa Yesu amasari amasari kwa Yesu yewe Yesu wanjye mwituririza yawe amashimwe twese amashimwe amashimwe kwa Yesu dufatanye amashimwe amashimwe kwa Yesu amashimwe amashimwe kwa Yesu yewe Yesu wanjye mwituririza yawe Imana ishimwe Yesu yamamare Yesu yamamare
Mungu mbinguni, tutakuimbia nyimbo nzuri ya furaha. Pokea sifa Mungu wetu wa mbinguni, kwa upendo wako Mungu uliotupenda. Siku tutafika kwako Mungu mbinguni, tutakuimbia nyimbo nzuri ya furaha. Pokea sifa Mungu wetu wa mbinguni, kwa upendo wako Mungu uliotupenda. Siku tutafika kwako Mungu mbinguni, tokobeke nayo nzembo nzame ya marao. Amasari, amasari kwa Yesu, amasari amuhaya kujala, amasari kwa Yesu, amasari abagihumeka, amasari kwa Yesu, amasari yewe Yesu wanye mwituri neza yawe. Amasari, amasari kwa Yesu, amasari abasabo, amasari kwa Yesu, amasari abasiri, amasari kwa Yesu, yewe Yesu wanye mwituri neza yawe. Amashimwe kwa Yesu, amashimwe kwa Yesu, amashimwe kwa Yesu, yewe Yesu wanye mwituri neza yawe. Urukundo rwawe mwami Yesu wadukunze, umunsi tuzagera iwawe mwami mw'ijuru, tuzakuririmbira indirimbo y'umunezero. Hamwe icyubahiro Mana yacu yo mw'ijuru. Urukundo rwawe mwami Yesu wadukunze, umunsi tuzagera iwawe mwami mw'ijuru, tuzakuririmbira indirimbo y'umunezero. Amasari kwa Yesu, amasari kwa Yesu, amasari kwa Yesu, yewe Yesu wanye mwituri neza yawe. Amasari kwa Yesu, amasari kwa Yesu, amasari kwa Yesu, yewe Yesu wanye mwituri neza yawe. Genda uriya wararaga mu misozi, babona nta kiza kimuturukaho. Uriya bakimubona, babona nta kiza kimuturukaho. Yesu mwana w'Imana, Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Yesu mwana w'Imana, Yesu niwe waducunguje amaraso ye. waducunguje amaraso ye, uriya wazuye Lazaro, uriya wadutangiye igitambo, uriya wagiye ku musaraba, uriya ni Yesu. Uriya waducunguje amaraso ye, uriya wazuye Lazaro, uriya wadutangiye igitambo, uriya wagiye ku musaraba, uriya ni Yesu. Yesu mwana w'Imana, Yesu watugaburiye, Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Yesu wagaburiye ibihumbi bitanu we. Yesu mwana w'Imana, niwe wundi twatereye hejuru ngo nabambwe. Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Amashyi kwa Yesu.
umwana w'Imana. Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Yesu we wanuriwe n'umuhanuzi Yesaya. Yesu umwana w'Imana. Yesu we watubambiwe ku musaraba. Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Yesu we wadusigiye umwuka wera. Yesu umwana w'Imana. Yesu wadukomeje mu gihe. Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Yesu umwana w'Imana. Yesu niwe waducunguje amaraso ye. Haleluya! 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 Amen. Tugiye kumva mwene gihome. Amen. Hanyuma ndashaka kuza gusigaza abahanzi turaza kuririmbana hara hirya. Nanjye ndimo. Abantu mwakererewe mu gitondo naririmbye ebyiri. Bwana Yesu asifiwe. Tugiye kumva mwene gihome indirimbo. Haleluya, haleluya. Kunyeganyega biremewe. Yesu we twasogongeye ku ntango y'urukundo rwawe, turanurirwa turongera turacurura, twicuza impamvu tutakuyobotse tukikumva, kudakizwa ukiri muto nabyo ni igihombo. Papa twasogongeye ku ntango y'urukundo rwawe, turanurirwa turongera turacurura, twicuza impamvu tutakuyobotse tukikumva, kudakizwa ukiri muto nabyo ni igihombo. Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro, tunezezwe n'uko ari we waducunguye. Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro, tunezezwe n'uko ari we waducunguye. Hari uwamukomera amashyi Yesu? Aho. Iyo nibutse urukundo wadukunze mwami, iyo nibutse amaraso yawe wamenyeye, babari bapfuye kubera ibicumuro, waraturokoye none turi bazima. Ushimwe. Iyo nibutse urukundo wadukunze mwami, iyo nibutse amaraso yawe wamenyeye, babari bapfuye kubera ibicumuro, waraturokoye none turi bazima. Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro, tunezezwe n'uko ari we waducunguye. Tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro, tunezezwe n'uko ari we waducunguye. Hari umuntu ufite amashyi ngo yashyiramo. Fata.
ibyo ukeneye byose Imana irabifite kandi izina ryayo yitwa nzi uko nzabigenza imfunguzo z'imibereho zirahari zifitwe n'uwaguhanze atagishije inama ibyo ukeneye byose Imana irabifite kandi izina ryayo yitwa nzi uko nzabigenza tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye tumuhimbaze nanone tumuhimbaze Yesu umwami w'amahoro tunezezwe nuko ari we waducunguye mujya musubiza ngo shimwa Yesu shimwa we shimwa we shimwa we mwami w'abami uradukunda ukabigaragaza ishimwe ryawe urarikwiye shimwa we shimwa we shimwa Yesu wakoze umurimo tutari gukora tutari gushobora ishimwa we ishimwa we ishimwa we shimwa Kristo aratwitangiye ku musaraba waragaragaye urarurwana urarutsinda ishimwa we ishimwa we ishimwa we Yesu shimwa shimwa ishimwa we ishimwa we sawa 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 aho Nami Yesu turagushimye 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 Shima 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 Yesu shima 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 himbazwa Shima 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 Yesu shima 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 himbazwa Shima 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 Yesu shima shima Yesu shima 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 himbazwa Shima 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 Yesu shima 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 himbazwa Nami Yesu turagushimye warakoze kabiri gatatu warakoze yagize ate abinejeje ni amahoro amahoro ndayabura ngeze kuri Yesu abonera amahoro niho naje gusanga aburyohe buruta agakiza hamwe no gusenga no kuba mu murage byarinze mbora
turwanirira we n'umuremyi niyo mpamvu natwe tuzamunambaho umutima wanjye himbaza uwiteka mana yanjye akomeye cyane wambaye icyubahiro no gukomera wambaye icyo mwera isanzura ijuru kuba mu nzu yawe ntako bisa hatonyanga imigisha hanze nta cyiza twaboneye nawe agukoreye ngo yikorere amaboko wino nawe arakwakira kuba mu nzu yawe ntako bisa hatonyanga imigisha hanze nta cyiza twahaboneye nawe agukoreye ngo yikorere amaboko wino nawe arakwakira Yesu we Yesu we numva ntabwoba ibiturwanya ibiturwanya byo n'ibiremwa ariko turwanirira we n'umuremyi niyo mpamvu natwe tuzamunambaho Yesu we Yesu we numva ntabwoba ibiturwanya ibiturwanya byo n'ibiremwa ariko turwanirira we n'umuremyi niyo mpamvu natwe tuzamunambaho Haleluya. Twese dukomere Yesu amashyi. Haleluya, haleluya. Yesu tuzamunambaho. Haleluya. Hanyuma amazina n'inshuti Nosa nanjye ngiye kwirwanaho. Hanyuma ngiye kuririmba indirimbo nise ngo ibirindira igitare. Bakomeje kuyisaba kandi murabizi abantu banjye ntabwo nabura kugira gute kuyiririmba. Ariko ikibirindure cyangwa ibyihorere ikibirindure komera Imana amashyi. Hanyuma batuzamurira indirimbo duhimbaza Imana. Ibyacu ni ukuririmba Yesu akikorera. Haleluya. Nadushyirire mu turirimbire. Amen. Haleluya. ubirindura igitare uhindura ibyanze guhinduka ubirindura igitare ubirindura igitare ukore ku byananira Dije neza. ubirindura igitare uhindura ibyanze guhinduka ubirindura igitare Imana. Amashyi kwa Yesu. Amashyi ku Mana yacu. ubirindura igitare Uhindura ibyanze guhinduka. ubirindura igitare Ubirindura igitare ukore ku byananiranye. ubirindura igitare Tubiturize Mana we ibiremereye abantu bawe. Uhagurukire kuturwanirira Mana we ibiturwanya ubikubitire kure. Inkunga yawe irakenewe Mana we uhindura ibyanze guhinduka. Tubiturize Mana we ibiremereye abantu bawe. Uhagurukire kuturwanirira Mana we ibiturwanya ubikubitire kure. Inkunga yawe irakenewe Mana we uhindura ibyanze guhinduka. Ubirindura igitare uhindura ibyanze guhinduka. ubirindura igitare Ubirindura igitare ukore ku byananiranye.
uhindura ibyanze guhinduka ubirindura igitare ukore ku byananiranye shyiramo amashyi twumve haleluya haleluya Imana ishimwe numvise ubuhamya bwawe numva nawe warakubititse ibigeragezo wabiciyemo ukomeza guhamya Imana yawe haracyari ibihumbi birindwi bitarapfukamira abo bantu baracyahari tugufitiye icyizere Mana we tugufitiye icyizere Mana we ntabwo uzabura kurengera intore zawe zigutakira amanywa na nijoro numvise ubuhamya bwawe numva nawe warakubititse ibigeragezo wabiciyemo ukomeza guhamya Imana yawe haracyari ibihumbi bitarapfukamira komera yose amashyi tugufitiye icyizere Mana we tugufitiye icyizere Mana we ntabwo uzabura kurengera intore zawe zigutakira amanywa na nijoro ubirindura igitare uhindura ibyanze guhinduka ubirindura igitare ukore ku byananiranye ubirindura igitare uhindura ibyanze guhinduka ubirindura igitare ukore ku byananiranye ariko mushyiramo amashyi tubyumve amashyi kwa Yesu Yesu yagukorera agashya amateka yawe agahinduka wa murwayi w'ibitesi yaramubwiye ati korera uburiri wigendere nawe umaze igihe kirekire ku kidendezi udafite ukujugunyamo nawe Yesu akoresha itegeko uyu munsi Yesu akoresha itegeko Yesu yagukorera agashya amateka yawe agahinduka wa murwayi w'ibitesi yaramubwiye ati korera uburiri wigendere nawe umaze igihe kirekire ku kidendezi udafite ukujugunyamo nawe Yesu akoresha itegeko icyo gitare akibindure kuba warize ukaminuza wayasoza ukabura akazi icyo nacyo ni igitare ubwo burwayi budakira bwakubayeho karande icyo nacyo ni igitare ubwo bukene umaranye iminsi buhora bukuzengereza icyo nacyo ni igitare ubwo bukode umazemo iminsi buhora bukuzengereza ibigeragezo uhura nabyo muri iyi minsi umenye ko icyo gitare ukibirindura Yesu we icyo gitare ukibirindure haleluya haleluya wongera ukomere Yesu amashyi Yesu ajya akibirindura bikemera haleluya Mana ishimwe nikibirinduke twese tuvuga ngo nikibirinduke nikibirinduke tubishyire mu ngendo nikibirinduke ngaho nikibirinduke twese amashyi nikibi igitare yemwe kike tukati haleluya Yesu nashimwe amazina ni yayandi ni Habyarimana Jean Pierre umukristo mu itorero rya Birembo Paruwasi Kinyinya umudamu umwe n'abana batatu b'abahungu ngiye kuririmba indirimbo yitwa ntibigira uko bisa reka bayituzamurire namwe mwiyumvire bitagira uko bisa Habyarimana Jean Pierre
Oh haleluya. Oh haleluya. Mbega byiza we, mbega byiza kwibanira na Yesu ntibigira uko bisa, kwibanira nawe ntibigira uko bisa. Yesu ari mu nyanja n'abigishwa be murabubaye mishura do gushaka kurengerwa. Abigishwa be barataka cyane bati mwami Yesu ntacyo bikubwiye ko tugiye gushira. Yesu akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati ceceka. Ababibonye barabazanya batuye umuntu ni muntu ki ucecekesha inyanja igaceceka. Mbega byiza we, mbega byiza kwibanira na Yesu ntibigira uko bisa, kwibanira nawe ntibigira uko bisa. Oh haleluya. Kubana n'uwo mwami naje gusanga nta gihombo kirimo, kuko wabanye nawe akagendana nawe neza, ntabwo yigeze amuhemukira. Amen. Hari igihe kimwe ibibazo byose bizarangira tukibera mu mahoro. Hari igihe kimwe urwango ruzashira rukarangira tukaba mu rukundo. Hari amazina tutazongera kumva, banyangira ubusa tubanambazina yandi. Ayo mazina bitamagenurano kwa Yesu ntituzayabona. Ababana na Yesu niba amahoro bahaba umugisha n'abarukundo. Mbega byiza we, mbega byiza kwibanira na Yesu ntibigira uko bisa, kwibanira nawe ntibigira uko bisa. Umuntu murabana kuko agukeneye n'ibyo akeneye akigendera. Umugore washatse yaguhararuka akabona abandi akigendera. Umugabo washatse yaguhararuka akaguharika nawe akigendera. Ariko Yesu we no mu bibazo, ariko Yesu we no mu makuba muragumana abandi bagusize. Yesu mwiringire kuko no mu rupfu muzagumana. Yesu mwiringire no mu bibazo byakuyobeye niwe muzagumana. Yesu mwiringire
yesu ubana nawe niwe nshuti nziza muzabana iteka. Mbega byiza we, mbega byiza kwibanira na yesu ntibigira uko bisa, kwibanira nawe ntibigira uko bisa. Haleluya! Kwibanira na yesu ntibigira uko bisa, kwibanira na yesu ntibigira uko bisa. Umva mugenzi wanjye wowe ubuza amahoro, ukeneye guteta wabuze ugutetesha, wino kwa yesu, bana na yesu aragutetesha aragutonesha. Wowe wabuze umubiri kandi ukaba utabyibushye, yesu arakugaburira ukabyibuha. Iyo udafite imyambaro kwambika ubwiza bwe, wino utete kwa yesu aragutetesha, wino utete kwa yesu aragutetesha. Kwibanira na yesu ntibigira uko bisa, kwibanira na yesu ntibigira uko bisa, kwibanira na yesu ntibigira uko bisa. Amen. Mwarambiwe se? Tugiye kwakira Angelique. None se ko muhise muza mwese? Ushaka abantu bambaye ibitenge gusa. Ubu ibintu birahindutse. Dore bariya bamama sha bambaye ibitenge sha. Muze di. Bose bariya banini nibo nshaka, bariya bambaye ibitenge bimeze uko nyine. Tubahaye promotion. Ibitenge muze murambura amaboko. Abandira? Muze mbahaye promotion mubyinane na Angelique. Muze murambura amaboko duhimbaza bite. Gusha. N'abadasiga n'ababyumvamo bakeya mbahaye promotion nabo baze badufashe tucinya kadiho. Yemwe we abiwacu muraho, igihe bajya kubasohoza shenge maze nanitwa Angelique we. Yemwe we abiwacu muraho, iyo ngo umuntu wese uri mw'icyo gitaramo nasohoze mugenzi we. Yemwe rero abiwacu ayabona sohoze mugenzi we maze twetaramire wacu we. Yemwe we iyo ngo abiwacu muraho, iyo ngo ababyeyi muraho we, iyo ngo abasaza muraho, iyo ngo abahanzi muraho we, ngo abakecuru muraho, ingabakunda umuco nyarwanda ngaho musedekere nombe, musedekere shenge ngaho mutarame turebe we. Yemwe we abiwacu muraho. Mwumvisha ari we. Haleluya. Mwami Yesu ni amamare. ufite ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka kandi atazaguhana. Haleluya. Mana ishimwe, murambuye ibiganza duhese icyubahiro. ufite ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka kandi atazaguhana. mu byago no mu makuba Yesu ari kumwe nawe. uyu
munsi burije ariko ejo buzacya, uyu munsi burije ariko ejo buzacya. Ufite ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka kandi atazaguhana mu byago no mu makuba. Yesu ari kumwe nawe. Uyu munsi burije ariko ejo buzacya, uyu munsi burije ariko ejo buzacya. Ijoro ry'ubukene yewe urabeshya uzacya, ijoro ry'agahinda yewe urabeshya uzacya, ijoro ry'umubabaro mwinshi yewe urabeshya uzacya, ijoro ry'inzara urabeshya uzacya, ijoro ry'amadeni yewe urabeshya uzacya. Joro we yewe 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 joro we. Ufite ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka kandi atazaguhana mu byago no mu makuba. Yesu ari kumwe nawe. Uyu munsi burije ejo buzacya, uyu munsi burije ejo buzacya. Ufite ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka atazaguhana mu byago no mu makuba. Yesu ari kumwe nawe. Uyu munsi burije ejo buzacya, uyu munsi burije ejo buzacya. Ariko murahari cyane itahire nanjye muzacihangane. Iyo uri mu ijoro abamusengana ntibakubona, iyo uri mu ijoro uwo mwashakanye ntakubona, iyo uri mu ijoro inshuti zikuvaho, iyo uri mu ijoro imiryango iraguta. Joro joro we yewe uzacya, joro nk'iryo nshuti yanjye rirababaza. Joro we urabeshya uzacya. Ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka kandi atazaguhana mu byago no mu makuba. Yesu ari kumwe nawe. Uyu munsi burije ariko ejo buzacya, uyu munsi burije ariko ejo buzacya. Ufite ibibazo byinshi ariko ihangane, wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru, musezerana ko atazagutaka kandi atazaguhana mu byago no mu makuba. Yesu ari kumwe nawe. Uyu munsi burije ariko ejo buzacya, uyu munsi burije ariko ejo buzacya. Zamuka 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 zamuka. Imana ishimwe abinyuma amashyi ku Mana. Mana dutabare, bene data mbabwire nimusengere bene so. Erega si uko utamureba ahubwo ari mu ijoro, si uko utareba mwene so ahubwo ari mu ijoro. Erega si uko utamukunda yemwe ahubwo ari mu ijoro. Erega si uko utamubona ahubwo ari mu ijoro. Si uko utareba inshuti yawe, si uko utareba imiryango, si uko utareba mama wawe, si uko utareba abavandimwe, ahubwo ibyo byose biraterwa n'ijoro. Joro we
urabeshya uzashya ufite ibibazo byinshi ariko ihangane wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru musezerana ko atazaguta kandi atazaguhana mu byago no mu makuba Yesu ari kumwe nawe uyu munsi wije Yesu uzaca uyu munsi wije Yesu uzaca ufite ibibazo byinshi ariko ihangane wasezeranye na Yesu ku murenge w'ijuru usezerana ko atazaguta kandi atazaguhana mu byago no mu makuba Yesu ari kumwe nawe uyu munsi wije Yesu uzaca uyu munsi wije Yesu uzaca uyu munsi burinde ariko no muzaca uyu munsi wije ariko ejo buzaca uyu munsi bukene urabeshya buzaca uyu munsi wije ariko ejo buzaca urabeshya buzaca uyu munsi wije ariko ejo buzaca urabeshya buzaca uyu munsi buzaca ariko ejo buzaca uri mu gicuku urabeshya buzaca we uyu munsi burije wese ab'inyuma ariko ejo buzaca uyu munsi burije ariko ejo buzaca uyu munsi burije ariko ejo buzaca ariko nta mashyi mufite nigendere uyu munsi burije ariko ejo buzaca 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 uyu munsi buzaca buzaca humura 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 buzaca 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 nawe ugaragare buzaca nawe ugaragare muhereze Yesu icyuma ijoro ry'ubukene urabeshya buzaca we uyu munsi burije ariko ejo buzaca haleluya umuntu ubyumvishe na pepere Yesu fata umuntu mu kiganza pepere Yesu mubwire ngo nizeye ko buzaca buzaca sha iyo uri mu ijoro musengane ntibakubona iyo uri mu ijoro mwashakanye ntakubona iyo uri mu ijoro inshuti zikuvaho ariko ihangane wasezeranye na Yesu ku murenge